Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Umvambaha ikaze niburi mushyahanga handa kuzakora subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. So muri video rero numunsi wanjye wa nyuma muri Dubai, reka dutemberane twizigana umunsi wose, sibyo? Twagiye. Anga rero nahise nerekeje muri mize, nagomba gusura mize, naraga nyibona nyumva, numvaga mfite amatsiko kwagera. Narahageze rero, ni ahantu heza cyane, umva narahakunze, ni ahantu heza wafatira amafoto, ni ahantu heza wasohokera n'inshuti, n'inshuti, umuryango, ni ahantu heza cyane. Aha ni hanze, reka mbajyane mo imbere. Nuko hameze mo imbere. Cya kishusho tujya tubona kimeze ukuntu, ni uku nguku nyine mo imbere hameze. Ni ahantu heza cyane, harasurwa cyane, usanga harimo abantu benshi benshi cyane kandi batandukanye, ubona ko bavuye mu bihugu bitandukanye. Rero ni ahantu heza, reka dukomeze ngende mbereka. So ya ni ahantu aho nini imbere yahaberamo ama activite menshi atandukanye, harimo ama stand wagura ibintu byinshi bitandukanye. Aha ngaha rero ni hanze yaho, ni imbere yaho. Iki kiganza rero ngo umwami wabo akunda kubikora, njye nakigereranyije n'igikumwe cyacu, bose nyine bifite nabo signification yabo. Umva ubona abantu baba bahaje ari benshi bifotoza, ni byiza cyane pe. Narakunze, nagira ibihe byiza. So ya nk'uko nabibabwiye rero, iwanjye nzajya mbaho utuvideo tugufi twiza kandi duhoraho. Ntagomba nifuza kubarambira, ni ugushyira mu ncamake, ni summary, sibyo? So rero twari tuvuye muri mize, twahise dukomeza tujya kuri beach. Umva beach rero narayikunze, nahagiriye naho ibihe byiza, umva ni heza bya hatari. Ubundi iyi beach, ubundi hari ahantu henshi, ahantu nakunze cyane muri Dubai, harimo iyi beach na ya Miracle Garden. Naberetse muri video y'ubushize, umva ni ahantu hanshimishije cyane. So cheers, yeye. Umva twarakomeje tujya nyine ku mazi, abana bo ku mazi, twifiringira amazi, yeye. Umva nyine naho haba hari amaktivite atandukanye, abantu bari gukina, abantu bari kurya, abantu bari koga, abantu ibintu byinshi bitandukanye. So twahise rero dukomeza, ariko ni amasaha ari kwegera imbere. Hanyuma kubera ubushyuhe bwinshi bwahariya, umva inyota yari nyishe, nese njye ushaka no kukunywa. Umva ariko nizere ko mumeze neza, abatameze neza ndabifuriza kumera neza, n'abameze neza mukomeze mugubwe neza, in the name of Jesus. So hano rero hari vibe, namwe muri kwibona muraza kumbwira muri comment. See the vibes. Umva hano ndi kumwe n'abajama banjye, inshuti zanjye, twahise dukomeza bamerekeza, nabasabye kumerekeza muri mashop kugira ngo ya sport mbashe kugura staff zanjye zo muri gym. Umva ayo ni ama magasin ya sport, umva ni heza, harimo ibintu byiza, ama marque, So nk'umumama rero ntago nataha ntaguriye mabuja. Mabuja yarambwiye ati nuza uzanzanire makeup, uzanzanire verni, uzanzanire isakoshi, uzanzanire na gitar. Umva nk'umubyeyi rero ikintu wemereye umwana ugomba kugikora, namugura izo makeup, mugura n'akabat, umukobwa w'inkumi n'utumpeta n'udukomo byose yabishakaga. Umva twese dukomeza rero tujya kureba movie ya umva ese ko mutambwiye murabona narabimenye se ko editi izo ari genre zanjye za filime nkunda, ariko kubera ko tunari kumwe n'abandi bantu kandi abenshi bahisemo iyingiyi, kandi buriya la majorite 50 nahisemo kugendera kuri bagenzi banjye. Umva hano filime yari irangiye, twagize ibihe byiza en tout cas. Umva big shout out ku mukuza wanjye, abajama banjye, umva twagize ibihe byiza cyane. So yeah guys, ngonyumvira nk'ayo matangazo ari muri background. Umva se twahise dukomeza, nyuma yo kureba movie turagenda dusangira n'inshuti, dusezeranaho, dutikuba story nka 100
turasangira icyo kurya dusangira icyo kunywa ari nako dutera stories so yeah umva rero guys murakoze cyane kuri video yanjye bye.